Umwanya w'ibisakuzo. Shama. Ibisakuzo ni umukino wo mu magambo, ibibazo n'ibisubizo bihimbaza abakuru n'abato kandi birimo ubuhanga. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, ibisakuzo nabyo byagiraga abahimbyi b'inzobere muri byo. Bahoraga bacukumbura ijoro n'umunsi kugira ngo barusheho kunoza no gukungahaza uwo mukino. Nk'uko mubizi, Dembe TV ni ishakiro ry'amakuru atandukanye, ibisigisigi by'umuco, imigenzo n'imiziririzo nyarwanda. Muri aho ariko sakwe sakwe, iyo umugore ageze mu rutoki abanza iki? Inyamunyu. Sakwe sakwe, hakujya mu babajije utari umujiji. Umugera mu rufunzo. Sakwe sakwe, hagaze inaha ndasa kwa Myasiro i Burundi. Umurabyo. Sakwe sakwe, doroho sore nge n'ibikote bibi. Ikibumvuri. Sakwe sakwe, inka yanjye yimira mu kinono ikabyarira mu ihembe. Igitoki. Sakwe sakwe, gakureba kwica. Agakono k'inzara. Sakwe sakwe, nagutera nakwiteguye. Usitara. Sakwe sakwe, yiye mu rutoki nsimbuka abapfumu bapfuye. Imitumba. Sakwe sakwe, niki cyatanze ubuzugu kwambara karuvati? Ikiyoni. Sakwe sakwe, nagiye i Kigali ndi umusenzi garuka ndi umuzungu. Igitoki cya Kamara. Sakwe sakwe, dombi dore. Intore mu rwabya. Sakwe sakwe, dore abakobwa berekana amabere. Amapapayi. Sakwe sakwe, mira isupu nkasigarana inyama. Ibikongorwa by'igisheke. Sakwe sakwe, nagiye guhamba so agaruka nkurikiye. Ivo. Sakwe sakwe, ko twagendanye wambwiye iki? Igicucucucu. Sakwe sakwe, njya nkurye. Urusenda. Sakwe sakwe, ishima inyoka aratwite. Urwina. Sakwe sakwe, nikoreye isi ntigata ijuru. Inzara n'inyota. Sakwe sakwe, dore mukara yateye ku irembo. Amase. Sakwe sakwe, akari inyuma yandiza urakazi. Akanyana mu nda ya nyina. Sakwe sakwe, mama arusha nyoko kwambarira abakwe. Ikigori. Sakwe sakwe, intara za nyirabahangana zingana zose. Isi n'ijuru. Sakwe sakwe, njya mu nzu kagasigara hanze. Agatsintsino. Sakwe sakwe, umwana wanjye yirwa agenda akarara agenda. Umugezi. Sakwe sakwe, biteganye bitazahura. Inkombe z'uruzi. Sakwe sakwe, nagutera akazibaziba kantibazirikana rubanda mushishwa nabi. Gusa wowe wimye. Sakwe sakwe, inka yanjye yikama igenda. Uruyuzi. Sakwe sakwe, fata utwangushye tujye kuvomera iriba ridakama. Ishuri. Sakwe sakwe, abambara ibirurinda bambarira inzogera ikuzimu. Ubunyobwa. Sakwe sakwe, inyana y'ishyanga iratema ishyamba. Agahinda ku mutima. Sakwe sakwe, icwende ryanjye iyo riba bugufi mba nkukoreyemo. Ukwezi. Sakwe sakwe, inka yanjye ryagera ku mpanga ntitembe. Amatwi. Sakwe sakwe, nyirandarindari. Inda mu ruhara. Sakwe sakwe, abasore b'igisaka barasa nk'abakiri bato. Isusa. Sakwe sakwe, akababaje umugabo kamurenza impinga. Ifaranga. Sakwe sakwe, zisa zitagira isano.
inkoko n'inkware. Sako sako, ni iki cyatanze umuzungu kwicara mu ifuteyi? Imbaragasa. Sako sako, umuzungu atwara imodoka umusatsi uri hanze. Ikigori. Sako sako, nteye agapira kagera i Roma. Ibaruwa. Sako sako, maguru ijana arajajaba ijanjagiro. Umukondo w'inyana. Sako sako, Imana y'u Burundi irashoka ntitahe. Agahinda k'inkumi. Sako sako, inka yanjye irishiriza mu mishito igataha mu mishito. Ururimi. Sako sako, inkuba ikubita ikwerekejeho umugongo. Umuheto. Sako sako, ino karahari n'akongo karahari. Ifaranga. Sako sako, inzu yanjye nayisakariye ku nkingi imwe. Icyobo. Sako sako, karisimbi irahongotse. Igisate cy'umutsima. Turabasaba gushyira komenti munsi y'ibino bisakuzo, turabasaba gukanda subscribe no gukora share kugira ngo ubuvanganzo tuzajya dukora buzajye bubageraho mu buryo buboroheye. Turabakunda kandi turabashimiye. Ugire umunsi mwiza. Yari Amuri.